Ndabasuhuje cyane. Ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ndabashimira kandi nanone mubana nanjye umunsi ku wundi, abamaze gukanda subscribe, mwarakoze cyane. Hanyuma we mushyashya kwica na ya Birakoreka, ikaze nanone. Tugiye kurebera hamwe rero ukuntu tugiye gufungura imigisha ifunze mu buzima bwacu. Kuno ibyacu bifungiranye tugiye kubifungura. Urabigenza ute rero? Nta bintu bigoye, ni ibintu biba bituri iruhande. Narababwiye ngo kwizera ufite sinzi ukuntu kungana, ariko ugukoresheje kwa kubyarira umusaruro. Hanyuma ugakoresha n'ibintu ufite aho hafi. Urabizi konti yawe iriho zeru, n'isakoshe yawe nta kintu kiberamo, ikofi yawe nta kintu kirimo. Koresha ibintu biri aho ngaho ufite wowe, ubundi ukoreshe kwizera. Urebe ngo ibintu biraza byirukanka. Fata ingufuri yawe ifunze, ifunze, kuko ibyawe n'ubundi birafungiranye. Uri kubona amarembo y'ibyawe rwose yafunzwe kera, nta na kimwe gifunguye, n'amafaranga ukoreye ntumenye ahantu agiye. Urabigenza ute rero? Ingufuri umaze kuyifata ifunze, fata urufunguzo. Nshuti yanjye, narababwiye ngo ibi bintu bikorane kwizera kwa kundi ko ku rwego rwo hejuru. Pana bya bindi umuntu asenga avuga ngo Mana ngo ibi n'ibi, oya, bivugane kwizera. Uvuga ijambo wumva koko ko rivuye mu ndiba y'umutima. Bitewe n'uburibwe umaranye igihe, ubisezerere mu byo uvuga ngo nanze iki, kandi koko kirihita kigenda. Sinzi uburyo mwe mubivuga, kuki Mana yanjye, sinzi kabisa, sinzi, sinzi. Hanyuma rero ufate imfunguzo, ufungure ya ngufuri ifunze. Amagambo ni wowe ugomba kuyishakira, si ngombwa ngo usubiremo ibyo navuze. Narababwiye ngo ibindi ho si byo bikuriho, si nabyo biri kuri mugenzi wacu wundi. Ni wowe uzi uburibwe ufite, ni wowe uzi ibyo uri gucamo. Fungura ibyawe bifunze. Bifungira ibyo umwanzi yafungiranye. Uti mfunguye konte yanjye umwanzi yafungiranye, funguye amafaranga, mfunguye imigisha yanjye ifungiranywe n'umwanzi, funguye ibyanjye byose byafungiranywe n'umwanzi. Uhereye none mu izina rya Yesu, cyangwa uburyo usenga mu bwari bwo bwose, ni wowe ubuzi. Ntabwo abantu twese dufite imyemerere imwe, nta nubwo dusengera mu madini amwe, ariko Imana usenga iyo ari yo yose, icyo nzi cyo nuyizerera kora. Ufungure ibyawe bifungiranye, ufungure amafaranga yawe, ikofi yawe urabizi ugira n'isoni zo kuyifungura ngo batarebamo, kuko ibamo ibyangombwa gusa. Fungura imiryango ifungiranye y'ibyawe, fungura imigisha yawe. Kandi nk'uko nabibabwiye, ubivuge wumva uri ku bifungura koko. Ubivuge wumva uhamanya n'umutima wawe koko, ko ibyo uri mubizi kandi ibyo uri gukora ubizi, uzi ibyo ari byo. We fungura ibyawe byose, ubivuga n'imbaraga kandi ubivuga n'ikwizera. Umva, ni ibintu bikora, ni ibintu bikora. Sinzi uburyo wizeramo, ariko ibi ni ibintu bikora ijana ku ijana. We fata imfunguzo, ufungure ibyawe byose, ufungure isakoshe yawe, nta kintu kiba mu konti yawe, ni zeru. Kandi nanone ukibifungura utangire ubigiremo uruhare. Urumva, wafunguye ibyaha byose byafungiranywe n'umwanzi, ukoresheje imbaraga z'Imana, ukoresheje ijambo, ukoresheje kwizera. Hanyuma igikurikiyeho ni ukubigiramo uruhare. Mwakoze kubana nanjye. Ukunze ibyo mbagezaho, kanda subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.